Reka ngutere story tuyisenge tonatire. Nubwo yahaye amashanyarazi ariko yahise abandi mu bisamini bya leta. Tuyisenge donatire umwana w'i Karongi wakuriye mu Mutuntu mu mudugudu wa Mangi, ahantu hatarageze umuriro w'amashanyarazi. Ize bigoranye ariko ntiyacika intege, yabaye mu banyeshuri bahise abandi bose. Yanyuze mu bikomeye akagera ku ntsinzi. Inama ya tuyisenge ati kugira ngo ugerereyo bisaba kubikunda kandi ntubyinubire, ntacyo narenzaho genda ukore gutyo. Inama ya tuyisenge ati kugira ngo ugerereyo bisaba kubikunda kandi ntubyinubire, ntacyo narenzaho genda ukore gutyo. Niyo yari mu biruhuko igoroshi yabaga umufasha, akabikorera kubw'umurava n'akanyamuneza. Agerayo mu banyeshuri test uba mbere mu gihugu. Yamusabaga kwigira ku ishuri cyane kuko mu rugo nta n'umurasire biteze bagira. Ati kuba uwa gatatu mu gihugu byanesheje, nari nzi icyo nshaka kugeraho. Inama ya tuyisenge ati kugira ngo ugerereyo bisaba kubikunda kandi ntubyinubire, ntacyo narenzaho genda ukore gutyo. Inama ya tuyisenge ati kugira ngo ugerereyo bisaba kubikunda kandi ntubyinubire, ntacyo narenzaho genda ukore gutyo. Mu biruhuko yigishwaga indangagaciro, ifatanya n'urubyiruko mu mirimo y'abakorerabushake. Ibyo byose bamwigishije kudatinya ubuzima, agahora ashyize imbere urugendo rwe wiza kandi rukomeye. Ati ubuzima bwo mu cyaro buragoye ariko byamaye amasomo y'ubuzima bukuri. Genda ukore gutyo, genda ukore gutyo, gutyo, gutyo. Mu Mutuntu wa Karongi amashanyarazi ntaragera hose, aho batuye amapoto niyo yonyine arahari. Ariko tuyisenge ntiyacitse intege, yabashishe kugera kure. Iyo inama ye kuri wowe nawe ngo ugere ku ntsinzi. Mu Mutuntu wa Karongi amashanyarazi ntaragera hose, aho batuye amapoto niyo yonyine arahari. Ariko tuyisenge ntiyacitse intege, yabashishe kugera kure. Iyo inama ye kuri wowe nawe ugere ku ntsinzi.